hari ijambo nshaka guheraho riri muri Mariko igice cya karindwi. Mariko igice cya karindwi, nkomeza kubakira muri uyu mwanya. Mariko igice cya karindwi, Yesu yarimo avuga ku bafarisayo. Murabizi ko abafarisayo muri Bibiliya nibo bapicturingaga ibintu bijyanye n'idini, n'abantu bagenderaga ku mategeko. Ariko Yesu agarutse, Yesu abonetse, bamuca amazi, baramusuzugura batazi ko ari we mwami uvuga mu mategeko. Yesu yigeze kubabwira ngo muhora mushakisha mu mategeko mureba niba mwabonamo ubugingo buhoraho, nyamara mutazi ko ibyo Mose yavugaga byerekanaga kuri njyewe. Yesu aranababwira ati na Mose ubwe nimugira imbere ya Mose wenyine azabarega, kuko azabemeza uburyo mutigeze munyakira kandi ari njyewe yavugaga. So hano Yesu arimo aravuga mu gice cya karindwi cya Mariko. Reka gusa nsome mbere ku murongo wa mbere, ndaza kugera ku nshaka. Avuga ngo abafarisayo n'abanditsi bamwe bavuye i Yerusalemu bateranira aho ari, babona abigishwa be bamwe barisha ibyo kurya byabo intoki zihumanye, mu yandi magambo intoki batajabitse cyangwa badakarabye, kuko abafarisayo n'abayuda bose bataryaga. Ndi muri Mariko igice cya karindwi. Ngo kuko abafarisayo n'abayuda bose bataryaga batabanje kujabika intoki mu mazi ngo zibe zihumanuwe, bakurikije imigenzo ya basekuruza. Kandi iyo babaga bavuye mu iguriro ntibaryaga batabanje kwiyibiza mu mazi ngo babe bahumanutse. Aha, hariho n'ibindi byinshi byategetswe na basekuruza babo kubiziririza, nk'ukujabika ibikombe n'inzabya n'intoki n'ibiringa n'ibindi. Mu wa gatanu, abafarisayo n'abanditsi baramubaza bati, niki gituma abigishwa bawe bataziririza imigenzo ya basekuruza bagapfa kurisha ibyo kurya intoki zihumanye? Ubwo abafarisayo, abanyamategeko cyangwa se abanyedini baje kuregera Yesu bamuregera abigishwa be impamvu bari gukora ibintu bihabanye n'amategeko. Yesu arabasubiza ati, Yesaya yahanuye ibyanyu. Ubwo Yesu arimo kubwira nde? Arimo kubwira abafarisayo. Ngo Yesaya yahanuye ibyanyu neza mwandyaryamo, nk'uko byanditswe ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa yabo ariko imitima yabo indi kure, bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Ziba ibintu byumvise ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa yabo ariko imitima yabo indi kure, bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Now this is religion. Religion, uyo ukorera mu idini, ukorera muri religion, nuko ibintu mu bimwe navuze biranga idini, navuga ngo bita kubiri inyuma bakibagirwa ibiri imbere. Nawe Yesu arabishimangiye abanga ubu bwoko cyangwa se ubu bwoko bugendera mu idini, bugendera mu mategeko, ngo bunshimisha iminwa yabo ariko imitima yabo indi kure. Mani magambo, iyo Imana ireba kuramya nyako, iyo Imana ikwitegereza ireba iki? Ibyo uvuga hanze cyangwa ireba umutima? Ireba ibikorwa uri gukora hanze cyangwa ireba ibivuye ku mutima? Imana ireba umutima. Muribuka n'igihe Kayini na Abeli bajya gutambira Imana ibitambo, biyereka Abeli azana igitambo cye, hanyuma ikerekana Kayini azana igitambo cye. Ntabwo Bibiliya ivuga ko kantite y'ibyo batanze cyangwa se ubwiza bw'ibyo byatanze ari byo byagize icyo bimata renga. Bibiliya itwereka ngo
Imana ngo ireba umutima wa Abeli ngo irangije yakira igitambo cye. Ngo ireba umutima wa ngo ireba Kaini is rejecting igitambo cye. Mwene magambo ibyo bari kuzana byose God was looking at their hearts. Umunsi umwe Samuel nanone yagiye gushaka umwami. Imana yamutumye ngo agiye kwa Dawidi ngo agiye gushakayo umwami cyangwa se musiga, ariko ntago yari mumbwiye ngo ni umuntu witwa gutya na gutya usa gutya na gutya. Ageze kwa Yesayi umubyeyi wa Dawidi, Dawidi ntiyari ahari, aramubwira ngo Imana yantumye hano kugira ngo sangire namwe ariko nsige amavuta umuntu uzaba umwami wa Isirayeli. Yesayi of course aravuga ngo umwami mfite abasore, azana abasore bose b'ibihangange, abantu bakomeye bagaragara hanze ko bashobora kuba abarwanyi, kuko n'ubundi bari abarwanyi mu ngabo za Sauli. Avuga ngo mu by'ukuri ndebye uyu nguyu, ndebesha amaso yanjye, uyu yaba umwami. Ndetse na Samweli ubwe umuhanuzi watumwe n'Imana aba nawe agendera mu bigaragara, nabo barebye koko, aravuga ngo rwose abangaba aba bami yajya kubasiga Imana ikavuga ngo si uwo nguwo, akazana uwa kabiri yajya kumusigaza, noneho bose barangiye, aribaza se Imana ko bose barangiye kandi abona abonye bose basa nk'aho bashobora kuba abami, kuki atutari kunyemera ko mbasiga? Aza kubaza umubyeyi waravuga ngo nta wundi mwana usigaye. Umubyeyi amaza kumubwira ngo nta wundi, ngo ariko hari usigaye, hari umwe mutoya mu magambo, you don't need, nta no gukeneye no kumureba, nta no gukeneye no kumwegera, kubera ko arimo aratwara intama hanze, arimo arazitwara. Avuga ngo muzane, amuzanye aba ari uhinduka umwami, amusiga amavuta. Imana ihita ikora statement ikomeye, avuga ngo abantu bareba hanze mu bigaragara, ariko njyewe Imana ndeba ibiri mu mutima. Ndeba ibiri mu mutima. So idini ni ikintu kigusunikira guhora ukora ibintu bigaragara hanze, ugaragare kuri umunyamwuka, ugaragare kusenga. Niyo mpamvu muri iki gihe ibintu byose byabaye show. If I pray, ndashaka gusakuriza abantu bose mbere igiko nasenze, niba nirije, ndashaka kugira ngo bigaragaze, ngaragaze evidence abantu bose babone ko ndi igihangange ko nasenze. Nyamara Yesu yaravuze ngo nujya gusenga ngo ntihugasenge nk'abafarisayo nk'uko babigenza. Reka mubasomere muri Matayo. Turimo turasenya ikintu cyose cyitwa idini. Mu gusenga kwawe usenye nk'uko Imana ibishaka. Abafarisayo rero muri Bibiliya nibo bapicturinga neza ibyo turimo kuvuga. Yesu yaravuze ngo nimusenga, Matayo 6 umurongo wa 5, ngo nimusenga ngo ntimukamere nk'indyarya. Mwaya magambo kuba umunyedini ni ukuba indyarya. Igihe cyose utari truthful mu mutima wawe imbere y'Imana, igihe cyose uri gusenga ariko ukaba uzi ko ibyo uri kuvuga bidahamanye n'umutima wawe, nubwo bwose ibyo urimo kuvuga byaba ari ukuri cyangwa atari ibintu bibi, ariko igihe cyose bidahuye n'umutima wawe urimo kubiryarya, urimo kuba umunyedini. Kandi ntabwo ariko relationship ibaze usabana n'umuntu cyangwa se uri muri relationship n'umuntu ukajya uhora umubwira ibidahuye n'umutima wawe, cyangwa se ukamenya ko umuntu mukundana muri relationship ibyo avuga bitandukanye n'ibyo atekereza. You break up, ntabwo mukomezanya. Kuko what matters to you in a relationship ni ukumenya ko uwo muntu muri kumwe agukunda intentionally, bivuye ku mutima, bivuye mu bitekerezo bye. Iyo umenye ko agutekerezaho, iyo umenye ko ajya kwibuka, iyo umenye ko yagiye ahantu akakwibuka, akaguhamagara, urabikunda kurusha uko yabikubwira n'amagambo gusa cyangwa kuguha message. Now Yesu ni ukuvuga ngo nimusenga ntimukamere nk'indyarya, kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi cyangwa se bashowing off no mu nzira ngo abantu babarebe. Ndababwira ukuri ko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Muri amagambo uwagiye gusenga akigaragaza, uwagiye kuramya Imana kugira ngo bamubone, uwakoze ibikorwa byose bya Gikristo abikorera kugira ngo yimpressione abantu, ngo ngo abamaze kubona ingororano. Ingororano ni iyi, nayo mashyi bamukomeye nizo wawe bamuhaye nta kindi. Bango niba uri gusenga Imana ngo ugire ikintu iguha, ariko mu gusenga kwawe ukabikora kugira ngo ubone approval y'abantu, igisubizo cyawe wamaze kukibona. Igisubizo cyawe ni ikihe? Ni uko abantu bagutangariye.
So yesi arimo kubabwira ngo abo bantu bafarisayo abanyedini basenga mu mihanda kugira ngo abantu babarebe kugira ngo abantu babatangarire ngo ingororano yabo bamaze kuyihabwa. None agarutse abantu ngo ariko wehoho wowe nkurikira wowe ushaka kumenya Imana wowe ushaka kwegerana n'Imana wowe ushaka gukura mu buryo bw'umwuka wehoho nusenga ujye winjira mu nzu ubanze ukingura urugi uhereko usenge so mwihereranye iri jambo ushobora kwifata literally cyangwa se mu buryo buri figurative literally mu magambo niba byashobokaga wafata umwanya wa ukagenda ukikingira niba wirije we don't need to know ko wirije nyuma vuga ngo ujye mu cyumba cyawe wihererane n'Imana yawe kujya mu nzu ugakingura urugi bisobanuye ngo you need to close guma gufungiye cyose relationship yawe igomba kuba close ntihazemo abandi bantu ntihazemo niba usabane niba ari ikintu gukorera Imana gikorera Imana ntugikorera Imana ushimisha abantu yarasana what I'm saying nturamye Imana ushaka no gushimisha amarangamutima y'abantu kera igihe mwatwe dukora umurimo wo kuramya no guhimbaza no kuyobora abantu hari igihe abantu batwitiranyaga ugasanga abantu barashaka yuko turirimba indirimbo zibanezeza cyangwa se dukora turamye Imana ariko mu buryo bubanezeza nubwo bwose a worship leader abagomba gufasha abantu kuramya Imana no kuba kubashigikira ngo nabo bi expressing ariko umuntu uramye Imana ntabwo abereye kugira ngo aha abantu mood nziza cyangwa se abanezeza bashire mu turirimbo bakunda hari ukuntu umuntu yaririmbaga indirimbo kabona abantu ntago ba responding agahita akubita bakandi basanzwe bazi kugira ngo bumve banezerewe iyo ni entertainment hari entertainment hari na worship ni ibiryo by'Imana worship ni service ni ministry dukorera Imana nuko iyo tubikora bigira abo bifasha iyo ndi kuramya Imana ndimo kwibwira ko ari nziza undi muntu nkurikiye biramufasha nawe bikamunezeza ariko ngiye mu mutima wanjye my praises have to come from my heart straight to God kuramya kwanjye kugomba kuva mu mutima wanjye kukava mu kanwa kanjye kujya directement ku Mana none hagati aho ngaho umuntu unyumvishe umuntu uri hafi yanjye ashobora gufashwa hari ukuntu ushaka kubana n'umuntu yasenga kumvura afashije nubwo atari wari gusenga cyangwa se nubwo atari wari gusengera ariko ukabona wakumva gusa uburyo ari gusenga uburyo ari guflowinga ukumva nawe uranyuzwa ukumva wabwira Imana ati copy paste ibyo ari kuvuga rwose nanjye nibyo nshaka kuvuga so ariko hano originally your service your prayer your worship your relationship ntabwo igomba kuba iri ku Mana at the same time ushaka kugira ngo wemeze abantu ibyo nibyo abanyedini bakoraga ibyo nibyo abafarisayo bakoraga so we are moving from religion to relationship nabayeho imyaka myinshi nk'umukristo maze imyaka myinshi nkinjijwe nubwo ndi muto ariko maze imyaka myinshi nkinjijwe ariko muri iyo myaka maze nkinjijwe imyinshi nayimaze nakorera muri relationship aho nkorera mu idini kandi nkibaza yuko ndimo kwimpressioninga Imana cyangwa iki ariko naje gusobanukirwa yuko it's not about impressing people or no kwereka abantu ko hari ahantu ngeze it's about my relationship n'Imana muri muziko kubaho ushaka guprovinga yuko uri umukristo kukijijwe bikuvomamo imbaraga z'umutima zituma usabana n'Imana akenshi people who show up usanga badafite that relationship n'Imana that ya intimacy n'Imana kubera ko abantu barabivoma show iravoma ikagukamura uyu munsi rero ndasenga kugira ngo tuba abakristo bo mu busabane n'Imana that relationship n'idini bitandukaniye he idini bivuze simply ibikorwa umuntu akora cyangwa se a set of rules and principles umuntu akoresha kugira ngo agire uburyo yanezeze Imana cyangwa se ni nko kwiyubakira urwego cyangwa kwiyubakira ama escalier mu buryo bwawe kugira ngo ugere ku Mana cyangwa se urebe nimba wanezeze Imana ukavuga ngo ugakoresha n'ibintu byiza ariko ukabikoresha with the wrong motives ukavuga ngo wenda ni nsenga cyane
niniyiriza cyane nintanga amaturo cyane Imana ashobora kuyikoraho ninkora ibi ngibi Imana ishobora kunsubiza idini ni umuntu urimo kugerageza kugera kuma idini ni umuntu urimo gukoresha efforts cyangwa se self effort na performance kugira ngo Imana ivuge ngo kabisa fite umuntu mwisi na ubusabane bwo ni ikindi kintu cyangwa se ubukristo bwo ni ikindi kintu ubukristo ni effort y'Imana ikoresha kugira ngo igusange ni imbaraga Imana ikoresha muri systeme yayo na muri principe zayo no mu bumana bwa ikabikoresha kugira ngo imanuke igusange ahuri isabane na na ikibazo tugomba kwibaza ni kimwe njyewe ngerageje gusanga Imana nayo ikagerageza kunsanga who is most likely to fail muri iki kibazo njyewe nkoresheje imbaraga kugira ngo ngere kuma n'Imana nayo igakoresha imbaraga zayo kugira ngo ingereho ninde uzagera ku wundi imbere tell me the question is very simple ubwo se umuntu akubwiye ngo jya kuma Imana ikakubwira ngo ndahondi na urahuri come wajya wanyura bisi wayifatira he wajya ku kigo cy'indege ugafata indege se wajya muri US kuri muri NASA ugafata icyogajuru where can you find God ibi ni bimwe mu bibazo nibazaga kera igihe Imana yaritangiye kumishurira ubukristo nyabwo icyo ari cyo ni bibazo nibazaga ibi ngibi biri simple nibaza ngo so ubu ngubu ko muramvuga ngo nshaka imana ubu Imana iyicaye kambwira ngo ngwino nshake kandi umbone usanga hondi najya nakurura umusozi na najya mu nyanja nkuga najya munsi y'amazi nacukura mu butaka nkamanuka ni hehe wanyura kugira ngo ugire kuma ijambo ryo mu Baroma igice cya cumi ndizera ko ibintu ndimo kuvuga birimo gufasha umuntu aho ari abo mu gice cya cumi nko ku murongo wa gatandatu biravuga ngo ariko gukiranuka guheshwa no kwizera kuvuga gutya tuti ntukibaze uti ninde uzazamuka ngo ajye mu ijuru bisobanurwa ngo kumanura Kristo cyangwa uti ninde uzamanuka ikuzimu bisobanurwa kuzamura Kristo amukuye mu bapfuye iyi sisiteme turimo agakiza turimo uyu munsi ntabwo umuntu yakagombye kwibaza ngo ninde uzazamuka mu ijuru ajye kumanura Kristo tumurebe nta n'ugomba kwibaza ngo ninde uzamanuka ikuzimu amukuriyo tumurebe kubera iki umurongo wa munani ngo ahubwo kuvuga kuti ijambo rirakwegereye haleluya ndetse riri mu kanwa kawe no mu mutima wawe this is the answer naribajije ndavuga ngo Imana iramutse imbwiye ngo genda ushaka ahondi urankura hehe naribajije ndarebye najya hehe wa mugani najya se hari igihugu kiri mu isi wenda kiri mu Imana cyane kurusha mu Rwanda ngo ngende nyishake sinamanuka mu mazi nazamuka mu kirere n'abantu bo bigeze kubaka umunara w'i Babeli barubaka ngo reka twubake ngo etaje ndende ngo tuzagere mu ijuru ariko ntabwo bigeze babigeraho until I came across this verse bivuga ngo nta muntu wari ukwiye kongera kwibaza ngo nazamuka mu ijuru ngo cyangwa namanika ikizimu umva rero twabonera Imana ngo nahandi ngo ahubwo kuvuga kuti ijambo rirakwegereye Imana ntabwo iri kure Imana ntabwo iri yongiye mu misozi tujya kuyishakira I'm telling you Imana ntabwo iri kanyarira no mu yamazi atemba ntaza haba Imana ntabwo iri mu rusengero runaka Imana ntabwo iri mu cyumba runaka
ngo Imana iri mu ijambo ngo kandi iryo jambo niri kure ryawe ijambo riri hafi yawe ngo kandi riri mu kanwa kawe ngo kandi riri mu mutima wawe. You see, niyo mpamvu Imana ifitanye ikibazo n'abafarisayo kubera ko ngo basenga Imana bakoresheje akanwa kabo ngo ari ku mitima yabo iri kure. Nyamara ahantu uri busanga Imana, ahantu Imana ituye wayishakira ukayibona ni mu mutima wawe, ni mu ijambo riri mu mutima wawe. Niyo mpamvu hasi yavuga ngo ni watuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa. Mwe magambo agakiza ntabwo kari kure yawe, agakiza ntabwo kari mu birometero, agakiza kari muri rya jambo watuza akanwa kawe. Bivuze ngo Kristo ntabwo ari kure y'akanwa kawe. Iyo uvuze Kristo ukamuvuga n'amagambo ya hasi baravuga ngo uwambaza izina ry'Uwiteka wese azakizwa. God is not that far. Ariko idini rikwereka uburyo Imana iri kure. Idini rikwereka ko Imana ugomba kuvunika kugira ngo uyigereho. Idini rikwereka ko umugisha w'Imana ugoye kugeraho. Idini rikwereka ko ubuzima bw'Ukristo ari intambara. Nyamara bavuga ngo ijambo ntabwo riri kure yawe, ngo riri mu kanwa kawe no mu mutima wawe. Impamvu ijambo itari kure yawe nuko Imana itari kure yawe. Impamvu ijambo riri mu mutima wawe nuko ariho Imana ituye. So if you want to search for God, search him deeper in your heart. Nyuma bisaba yuko uwicara ugatuza ukiga ijambo ry'Imana. This word is the mind of Christ. Iyo iri jambo urisomye rikajya mu mutima wawe, iyo iri jambo urisomye ukarikura mu nyuguti no mu mpapuro rikaba ubuzima, rikajya mu mutima wawe ukaritekerezaho, ukarimeditaho, ukarisengeramo, ukaribwira abandi, ukarisangiza abandi, niho Imana ituye. God is in the midst of this scripture. Imana iri hano, Imana iri hano. Iyo tumuvuga, iyo tumwatura ari hano. That's why nshobora kuba ndimo kuvuga ijambo gutya, umurwayi urwaye agakira, nta murambo uteye ikiganza, ntakoze icyo, kubera iki? The word is here. Niba mushobora kuba ndimo kuvuga ijambo gutya uri kure yanjye ntazi n'aho uri, ariko ikibazo wari ufite cyangwa se ikibazo icyo ari cyo cyose wari ufite mu bitekerezo byawe, ukabona Imana irimo irakora igitangaza. Why? Because there's a miracle that accompanies the word of God. So niba ushaka rwose kumuvinga from religion to relationship, umva wite kuri iri jambo. Ijambo ntabwo ari iry'abasaza, ijambo ntabwo ari iry'abapasiteri, ijambo ntabwo ari iry'abarokore. Iri jambo ni ubuzima. Imana niho iri. Umuntu uzakubwira, umuntu uzashaka kugusobanurira Imana hirya y'iri jambo ry'Imana azaba akubeshya. Hari ukuntu tuba dushaka kuyisobanura mu bitekerezo byacu no muri interineti yacu no mu buhanga bwacu. You cannot, ntabwo ubwenge bwawe bwasobanura Imana. Imana yamaze kwisobanura in his word. And if you want to know him, yakwihishuriye, yaguhaye ibyangombwa byose bishoboka kugira ngo uyimenye. Ni ukwimenya through his word.